reka tubyinjiremo reka tubiyereze iminota mike birabe wenda bivene mu nzira ku munsi kwa gataro nibuka neza niko twabigarutseho tuvuye umwanya munini tugaruka ku mpamvu yagarutse n'iki byose hanyuma nyuma yaho mu rukerera nibwo yagize gucya kuri Instagram ari na YouTube naho yarare Instagram hose ashaka gushyira kuri ku bintu byose byamubayeho avuga byinshi gusekera ikintu nakubwira uhakuramo nuko yavuze ko ubwe atemere kuba muri Amerika ibya bivuzeho tuzo kubigarukaho hanyuma avuga kuri video yasakaye twavuzeho yavuze ko yasakaye bitewe n'amashusho yafashe ari kumwe n'undi musore babibereye mu byabo aya mashusho yavuze ko yamugizeho ingaruka mu mwaka 2022 ayo ni amagambo ubwe yivugiye bivuze ko nyine ari ibyaha cyangwa se ari amakosa yakoze yatumye namugira ingaruka ndetse yiyemera ubwe ko atemere kuba muri Amerika nta burenganzira afite bwo kuhaba ikindi yaje kuvuga yavuga ko ngarabana azashyira mu nkiko bivuze ko bivuga bizo nahari kikomanga mugatuza kugira ngo barakunda muvugeho agiye numva gase mu ngundo ataka bavugaho cyane turabigaruka ikomeza ni yagarutse muri icyo kiganiro kinini cyane yagarutse kuri izo mbuga zose hano navuga bati we murashaka kugira ngo tuguhe attention yacu kuko ubura dukeneye nibwo aje muri iki kibuga aje muri industry ashije urugo rubuga rwatumye kugira ngo akunde n'abakuru turi mutwe amaboko nk'abandi bose bari i Kigali ahubwo tumuhereze ikaze muri Uruganda cyarugaragaremo mu mazina yavuze mwitwa Shadi Bungo niwe wasakaje ari amashusho uvuga umuntu witwa Jihadi undi muntu ninde undi mukuru witwa Blandine yego ngo ni binini no muri kesi hariya muri USA ni cyangwa cyaje kubagarukaho muri rusange cyangwa se bagiye mu magambo make iby'ingenzi yavuzeho tumva ari ibyo ngibyo hanyuma Crema nawe mu bantu bavuze bati ari uwitwa wa muhungu wavuze ko ngo yafashe ku ngufu Gift niwe yaje gushyiramo ijwi rye avuga ko ngo muhungu uri mu bantu bamushyigikiye cyangwa se bamuvuga neza atifuza kumushyira hasi ashyiramo amajwi ye hanyuma umuhungu nawe yaje kuvuga ko ngo ari abanyamakuru benshi bamwegera bamusaba ko yababwira amabanga menshi bazi kuri Semuhungu ku bantu yavuze harimo disika uriya tuma nivugane nibyo ntagombaga kuvugana na cyo kuri gift ushaka amakuru cyangwa nage macaka izindi cyangwa na ushaka intunze n'iki kwanza reka mpere no kuri uwo musoro ubundi mbanze mitena namuvaho ubundi tujye kuri uriya witwa Semuhungu nawe ngugiye kurega igihe nyarwanda n'ibindi ngagiye kujya Buretse gato mbarubuke uriye witwa ngo gift ni hybrid ubu noneho ngiye kubaho kuri abantu mutigeze munamenya muri ibi ngibi mu majwi ejo bundi twarabikoze bimwe na bimwe umuntu hari igihe biba ngombwa ko umuntu abica hejuru hari n'ibintu umuntu abavuga ngo reka uriye muhungu wavuze ngo karakajama n'ibiki kavuga ibyo katazi ngira ngo mu audio mwumvise ko harimo audio harimo hanavu aba mentioning ngo mba nashaka ndamukotinga mba nashaka ko mu rugo babimenya kandi mbyaye vuba akantu ko kubyara vuba niyo mwarakurikira ya audio mwarayumvise uriya muhungu ni hybrid okay hybrid ubwo mu kinyarwanda hybrid ubwo mbi bisobanuye ni ukuvuga ngo ni ba bantu bakunda igitsina gore bagakunda n'igitsina gabo ni imbera byombi baryamana na bugabo ni ukuvuga ngo uvuze ko kuri batandukanye ashobora kuba yarongora cyakarongorwa ubwo ni imbera byombi byose biba byakunda ni imbera byombi bagiye gucelebrating iyo nzu nubushize nari babwiye mbice mbicaho kuma yanjye bagiye gucelebrating inzu yarasanzwe n'icuti na Semuhungu uriye nawe abisha amushaka kugira ngo bagire ibyo bakora hanyuma biza amataza kubyara amavuta ubwo bahuriraga Las Vegas bajye gucelebratinga inzu yari yaguze hanyuma icyaje kubaho niki haje kubaho ibyo bakoze babikoze banezerewe video yagiye hanze yari video nika kwa kundi uri gutereta kwa ishyire mu mwanya uri gusaba umuntu kobwa ashimisha mu atari kukwemerera cyangwa se ari kukubwira ngo ese ubona nabyemera dukora nishimisha mu bibi nishingiye ku gitsina ibyo ngibyo bimaze kuba niho hafashwe ya mashusho yagiye hanze nababwiye ko nta gahunda yo guriya muhungu yo kujya kurega yari ihari ndetse no mu kugeraho mu bantu yagezeho bwa mbere
nuriya muhungu nigeza creaminga kwa se muhungu niba mwumvise na audio mwumvise ko avugamo ngo urumva ngo Simba chaka ko ngo ibi bintu ngo wabizamo nibiki nibiki ubishemo birambabaza uri ko byumva inzira video zabanje kugera kuri ya muhungu wamubaza ati ese uyu ni wowe kuka benshi hari nabantu hari nge nabona na pundi tugasanga niwe ariko tutabize nabibona video nkabaza se pundi uyu ni wowe ati ibintu mbira byagenze bite byagenze bite umujama bibonye yashatse guprotectinga izina rye kwa Semuhungu niyakwibwira kabafite izo video bazigeza iwabo iwabo muhungu iwabo muhungu turi kugendana byagenze bite rero hari nibyo umuntu abavuga ngo yapfusha ni unakarenzaho mani muri ko mu kigare cy'ubushize twa ngiyubwagira ngiye wabyivugiye ngo uretse ko nawe yabimentionize ngo yanze kujya kumurega kuri case yarafite muri police biriya sibyo biriya naje mbivuga hano mu rwego rwo kudefanda ndazo kuzamura akantu ka reaction ariko ambabari ukuri nukuhe ukuri nuko ibyo yakoze byose yadefanda guhitwa Eric Semuhungu amurwana hiki se kandi amurwanaho kuko iyo bashatse kuya kumurega ko yabasambanyije umwana wabo bakamufata amashusho bakayasakaza mu rwego rwo kurengera rero Semuhungu aravuga ngo no nimugira ibintu mushyira hanze nibwo yaje ejo bundi mu itangazamakuru aza kubeshya ngo urumva ngo nari fite izindi kese muri polisi ngo nanga ko ngo polisi yo muri Amerika yagushaka kuri muri Amerika ikakubura ababa yubarabiza uretse niyo muri Amerika ni hano mu Rwanda hano mu Rwanda hari umuntu washira koze cyawe bakakukarara mu nzu sometimes ni mbyo ndavugaga hari ibintu umuntu nyine abonaga akavuga ati nta kibi reka ndefande mu rukundo n'undi nta nayo intere yadanje mbitegereje mu kudefanda guse muhungu amashusho yakomeje kujya hanze ariko uyu nguyu akomezanya umubano nande na Semuhungu mu byukuri mu byumve neza nta case yuyu gift afite ya Semuhungu na nubu mu majwi mwumvise Semuhungu ubwe yishyiriye hanze mwamwumva ko akiri kurwana ku izina rya Semuhungu bashyigikiye n'umushyigikiye nyine bakiri kumwe cyane hanyuma rero mu bindi bintu twavuze uri yavuga ngo azajya kurega igihe na Nyarwanda icyavuzwe kikeye nubwo nange aho niho naziyemo icyavuzwe ikita rusange su kwirukanwa muri Amerika nta kindi aka kanya yahirahira komanga muri Amerika kandi yarabyishimangiye ko atemera kugura muri Amerika nubwo ashobora gutekereza akavuga ngo ese bavuze icyo ubundi main purpose yizi nkuru bavuze tutitaye kandi simpamya ko umunyamakuru watinyutse kandi kiriya nkuru cyangwa se nange mfite DM za Instagram mwandikira nshaka verisiyo ye na munyamakuru ushobora kujya gukora inkuru nkiriya atabanje gushaka uruhande kuba waceceka ni inkuru no kuwavuga ni inkuru arimo navuga ngo baramubeshye nta kesi ya underage nashaka avuga ngo yabaye muri 2016 yigeze ibaho ipfa ko yarabaye none se njyavuga mugize ingaruka 2020 nyabaye nishaka imugire ingaruka 2040 nta yabaye cyangwa byibuza ngo ayinyarwanda niba yaranditse ngo Semuhungu Eric nago yigeze asambanya umwana mu mateka ye ngo mufate n'amashusho byibuze wiza kutubwira ngo ibintu byashayarinzwe n'abashadibu nibo bari bari kugukamera ni shoti wari urimo se none abantu aberinjiji arimo aravuga arimo arashyira ikibazo ku bantu bashayarinze amashusho aho kwishyira ikibazo kuri we wasambanyije umuntu akamufata amashusho waratinyuka ugafata igitsina cyawe ugashyira mu ntazo y'abandi warangiza ugafata amashusho warangiza ukajya kuvuga ngo ugiye kurega inyarwanda urege na iyi inkuru ni ya ikinyamakuru cyitwa Las Vegas yo ku itariki 6 ukwezi kwa 2023 saa 1:33 ivuga ngo man accused of videotaping Las Vegas source sex assault hanyuma icyo yahereye ngaje kubariga yavuze ngo icyo kinyamakuru cyabyanditse ngo nibyo bindi ngo byinanga ngo bidashinga nicyo Las Vegas temewe azakirega nacyo se muri Serena ngo muri Severista ngo ujya no kuvuga jya ubanza na mugana unatekereza niba ushobora kuvuga ngo abanyamakuru batangaje ABCD ukajya kubangisha rubanda live iriho abantu barenga 600 ninjajwa ninjiji niwe kingura bajyana mu butabera uzi ko n'abantu bafashe ubutabera bakabugira ubwabo bonyine ariko yemere kuvuga biriya Clement kuko afite freedom of expression yo kuvuga
kuvuga ngo urumva agomba kubereka ko we nta makosa arimo hanyuma mwebwe mwebwe asanze ariko mwebwe asanze agomba kubereka ko muri abanyamafuti hanyuma akigaragaza nk'umuntu w'idefanda kubera ko icyambere agaragaza ko ntakuri mufite ko ibyo mwavuze cyo ni icyambere kandi nta kesa avuga ko mufite Semungu aravuga ko Semungu aravuga ko nta mwana afashe ku ngufu akavuga ko nta kesi ye mwabonye yego Semungu agomba kuza akagaza ko muri abanyamafuti wakigaragaza nk'umuntu muzima w'umunyakuri ikibazo we kiri ahangaha ni iki aza bo guhangana hagati yanyu na Semungu Eric kubera ko ngiye kukumvisha audio kuko urabona ko ibinyamakuru byose byanditse ibintu bitari byo agaragaza ko ibyo tuvuga twebwe nta kuri mufite nta kuri dufite yes ah ok kanze nkumvisha ngiye kuza na video ni Semungu Eric ku byo twavuganyeho ubushize mu kigaro cy'ubushize nababwiye inkuru ndabwira nti hashobora kuba harimo mwibuka ko navuga ko cases bivugwa ko zishobora kuba zigeze murenye naziba byizo se mpere ku ya mbere kujya ku ya kane harimo na case y'umugabo we icyo kintu cyo gikomojeho yego noneho ukuntu yabisobanuye ngimitungo ngo urumva ngibantu basezeranye nyine ngo ntiwagira access ngo amaze kwitaba Imana oya yaratarabona ibyangombwa yaratarabona nationality ya America kuko nabwo ni yabitunga baramara imyaka ingahe uri umugabo yaratarabona nationality biriya bisobanuye ari bari kuri imyaka ingahe turiya tunavuga ntago ari ukuri biriya nibyo kwikura biriya nuko girangaje ijisha abantu ngo yishe umugabo ngo nibikire bikire bike baretse gato kugira ibyo nkumvisha nagamo amajwi niyo tari hafi igihe bibi cyaho bluetooth isi ino ngiye nakomeje gushinyiriza uko abimbwiye ngo dukorere hose ntabwo nakwemera so niyo mpamvu nkomeza mbyanga nyine imitungo yayinyanditseho ariko ngifiteho ububasha ari uko apfuye aya nama abangaba bavuga ngo baje ko apuye ni ngo numvise neza imitungo yayigira ubasha ruko uretse nzira isubize gabanya ngiye nakomeje gushinyiriza kuko abimbwiye ngo dukorere hose ntabwo nakwemera so niyo mpamvu kumva ijambo kurindi nabanje gushinyiriza kuko ambwiye ngo dukore divorce sinabyemera none se amajwi ni ayandi nyine imitungo yayinyanditseho ariko ngifiteho ububasha ari uko apfuye iri ni ijwi bivugwa ko ari irya reka nkoreshe bivugwa byavuye he rero aho ari surusi yanjye urayishakaho iki njyewe ubu hano turi mu icyo nkeneye ni amakuru surusi ni protected hanyuma sizwi turamenya ari iryande bivugwa ko ari irya Semungu aganira nande aho baganiraga surusi yanjye urayishakaho mbese ribaye ari ijwi wahimbye utaraza mu kiganiro none se ni urusi ngo ugire surusi rwose kuki atari uwo wawe yaryoherereje ndimo ndavuga pupuriti surusi y'ubundi kuko amakuru ari ibyo njyewe mfitiye fact izo nkiko avuga yajyamo nawe wazijyamo njyamo njya kubaza iki kwisobanura ntabwo bagaragaza urumva ubwo bivuga ko ari Semuhungu ufite uburenganzira bwo kumbaza surusi uwo bivuga ko ari inde rero kugira tugende neza bivuga ko ari Semuhungu hanyuma iri jwi turamutse turijyanye muri ya laboratwari y'igihugu ipima amajwi n'abantu niyo yagaragaza n'uburyo yafashwemo niba byemewe bariyabo bapima amajwi niba ahura ubyafashwemo ni iperereza ry'urukiko rwakora kwa procureur general hanyuma rero aya ni amajwi yo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na umugabo yitabye imana ryari 2017 tudeye amatariki neza 2017 2017 uwo mukobwa witwa Brett turagendana mwizere ko mu nkuru cye 5/5 ari bindi kanama bubishaka ubundi nze ngire icyo ha nabibonye yego ku itariki ya kabiri kamena 2017 imyaka numva mba nyifite mu mutwe wanjye tugendana 2017 yego noneho rero aya majwi abantu bavuga ngo ese ngo ibintu ngo bya Semuhungu ngo no guhura n'urupfu rw'umugabo we n'ibiki narababwiye nti nejo bundi turi mu kigali turi gukora kuri case narababwiye nti ibyo azaza kuri mikoro akavuga cyase kuri live wherever hazajya ibyo azababwira azababwira ibyo mu bushake bwe
ndetse no guha interview umuntu byagorana kuko yamu challenge ariko nanone urabyuka ko nawe wahise urenze ijambo mu byaterwa n'umunyamakuru wariwe. Okay, yes. So hanyuma rero ariko mwakurikira yuvuye abantu barabazaga cyangwa byari wani bazi yagiye wegine ntabwo nabyumva niba ashobora kujyara akavuga ngo nari maze umwaka muri immigration so mana mu mwaka niba gifitemo hotel 7 star ariko navuga ngo bamwemereye telefone ngo atamwemereye kujya kuri social media mbritse arageze ngo hari arimo arabwira abantu bitwinjije umuntu wa mbere yavuze wasakaje amashusho yiriya videotape nyine yateje ibibazo umuntu umwe yanditse ubutumwa bugira buti ndabusoma uwo muntu ufitiye kopi kuri X nabwo wimbaza surusa ariko urusurusa zanyura zishaka hi ako wowe tanga makuru yuzuye naretse urukose mubwira makuru mubwire na surusa tukomeze mubwira makuru mubwire na surusa surusa nibanga wowe surusa nibanga nasubize igihe mwaye ngo kubika ibanga ry'umuntu wahaye makuru nabwo se bahinduye amazina niba ari muri groupe runaka niba ari ahantu runaka ntumbaze ngo umugabo we adapfuye Eric ntiyari gusigarana kariya kazu n'akamodoka bambi none igihe yararwaye Eric yamuhaye overdose y'ibinini kwa muganga bari bamuhaye agasaza gahita kitaba imana iyi message nzaza kuyisobanurira abayobozi muri USA none rike ashaka ko ngo nange ba yavuze ndabikubye nta gitangaza kirimo kuko ibindi yasorejwe nabyo ndabikubye ubwo ni ubutumwa bwo muri ubwo ni ubutumwa uwo muntu kugira ngo abantu bumve bahe n'agaciro ubutumwa bwa nyiri uyu muntu wibaza umuntu reka twifata urugero hano uko turi batatu wibaza umuntu twebwe uko turi batatu ushobora kujya gukora imibonano mpuzabitsina umuntu wa mbere watekereza gusharinga ku kavideo yaba ari inkoramutima yawe ntabwo sizo wagahaye ukibaza sharinga turi kugenda ntago nyanyumva inyungu yabyo umuntu wa mbere agasheringa kenshi na kenshi abo wagahaye cyangwa wagize kuri telefone ah ntago ndi kuvuga gasakaje ndi kuvuga wowe uwo kujya kwenda tuvuge ni urugero uvuye kurya icyana abantu yenda batinya tudashatse kuvuga izina none wowe ushaka kwemeza abajama bawe uretse kugira ngo ubyumve neza nyine ushaka kwemeza abajama bawe video ya mbere umuntu wayiha ninde ni umuntu w'inshuti yawe magana uvuga ati uyu nguyu ntiyagira ate ntiyamvamo uwo muntu niwe wanditse rero ubu butumwa baraziranye cyane inkoramutima ubundi se kwifata amashusho cyane biremewe kwifatira amashusho ibyo kumbaza kwifata ari byo bintu ntabwo byemewe ntabwo byemewe we yabimufashe yamufashe atabizi uwo mwana ndavuga wowe ubwawe ari wowe ubyikoreye muri bakuru muri bakuru uburenganzira bwawe ari navuga ngo reka dufata turi recording hanyuma turebe uko tubigenza turebe tuba tumeze tunarebe iminota tumara turebe yes kugira ngo uyu munsi tuze guhindura position dukore ibindi ibyo ni uko yajya hanze uri kubyumva dore igihe kibazo mfite se muhungu waragushinje iki ngo njye natangaje amakuru ngo nyine urumva yari guhabwa amukira mu ntuzi bamubwira ati uwo mujama ari kumuha ripoti ntabwo namutanga ibihuha cyangwa bashaka kumwe ati harimo akaniga kitwa DC Crema hari undi witwa DC Crema muri iki gihugu ukora kuri YouTube kavuga ngo udukuru ni izo mvuga ndi kumukotinga ayo majwi ndayafite nayumbwire nyagukinira nyagukinira oya yihorere oya reka yakine yihorere aya yari ibintu byabereye ku Karubanda abantu barabizi kuko njyewe nari nibereye ahantu abantu baranyohereza video ati ubu nawe wageze ntiyampaye nza gufata umwanya ndabyumva neza hanyuma rero ibyo byose biraba arangije arabirengaza kuri live ngo nari maze umwaka muri immigration ngo hanyuma ngo impamvu bandipotinze ngo nagize ibibazo muri green card ni ngo niba yararangiye green card yiwe yararangiye ntabwo bavuga ikibazo green card yaragize nizi sinzi ibyo byageze nk'abantu bari muri amerika ubundi bakavuga ngo green card y'ubundi ikora imara imyaka ingahe irangira ryari umuntu bigenda bite green card ariko ntapana na green card y'ingiba ya rotary ni green card nyine ni nko kugwa ya resident card yagiye muri amerika kuba wakorera ukanatura muri amerika ariko kubera umugabo ahubwo ukuntu avuga ngo umugabo ngo niba yitabye imana nta burenganzira ufite bwo kuba ahangaha ntabwo harimo ikindi kintu ako kantu
nagwa nico kintu abantu tugomba gusesengura niyo umuntu ashobora kujyaya akadufata akatugira injije twese ngo ntago wemere kwa hantu ngo kuko umuntu wawe yitabye imana reka dufate nk'urugero no yenda niba ari urugero yari ari we wamwishingiye buri umuntu ngo yakwishingiye muri bya bihugu ashobora kuba yakwikuzaho niba bari imyaka 10 mu ngeso mbi uraje utangiye kwiba abantu aho ujya ngo bajye bamushyiraho kese tumuntu waje washipinga akwikuraho atangiye kuri nibi akwikuraho akagujugunya hanze arakudipotinga cyo cyo gukura wowe tugende rero yego hanyuma rero rero kuri iriya kese nta niba koko nta yandi makosa yakoze nta yandi makosa yakoze yambuwe green card ate amara umwaka ate muri immigration nyine none se niba umugabo apfuye ni ngombwa ngo bitabamwirukana aho nyine ni utinyira none se yarabisobanuye mu kiganiro asobanuye ivanjiri none se yavuze ko muri Amerika ateme gusohoka kubera iki ko wakurikije ikiganiro cyose ngo kubera ko tugize ibibazo bya kirinika tubireke ibyo uri kubyumva nta kintu kiri nta kintu kiri urumva mubwire ni hahera avuga iby'inyarwanda n'igihe cyanditse nako kajama k'amafuti kavuze ku ma YouTube ngo agiye kubajyana mu nkiko kuko we yigira ibibazo muri green card mukavuga kesi zo muri 2019 none wumva hano nta kintu kirimo aha kesi ntiyayihakanye urundi nigeze avuga ngo ngiye inyarwanda igihe barambekeye ntabwo nigeze ndepinga umwana ikinyamakuru cyo muri Amerika cyo kitakigarukaho ikinyamakuru cyo kino cyitwa Rouge nayo kiri Vegas aho yara Las Vegas nta gacyongereza cyana gacyongereza azi cyongereza se of course urakizi kandi avuga ngo kiraciri ibya hano birakaze iki wawe nicyo cyari cyo n'amafuti ibi bifata nkaho nta kintu kiba kirimo nta kintu kiba kirimo bibaho nta kintu cya kirimo ari ibintu twicaye ho isaha imwe byereka tukabivuga niba nawe yafashe isaha niba umuntu nawe agashobora gufata isaha hariho abantu 600,000 kuri live akubwira abantu mbona tumutiza umurindi wowe ntabwo ari ukumutiza umurindi kuko ni umusitari tujye tugenda nta content mbona imurimo ntabwo nta content se twamaze amasaha ahita umuvugaho twamuvuzeho se imbere yo kugezeho rero ese ubu tumuretse yakomeza kora live twamureka kuko yatwataye yanazikora niba ashobora kwataka ikinyamaguru iyo live yazikora ariko se n'ubwa mbere ubonye umuntu wataka ibinyamakuru ntabwo uzi na ishwe bivuga ngo agiye kurega ngo igihe n'inyarwanda ndetse bya nari bunozwa nawe yaranditse vuba ngo n'inyarwanda n'igihe ngiye kurega ntabwo ubizi inyarwanda n'igihe murakotinze ribu none urari kungiye kuyireba se ibintu bagiye turare tujya koko bano bantu bumva abantu ntabwo baba bafite ayo kwihambara hari n'andi mashusho naje kubona nyuma ibyo bitaba na so yenda mwebwe nshobora kubereka ho gato ariko yo sinatwashyira kuri YouTube kubera ngo kubera nudity n'ayandi rero nawe n'umuntu bahita batanga strike hari igihe urase n'umuhungu batuma oya yemera ko ari umukobwa ahubwo we yakurega we yakurega avuze guki wamwise umuhungu ntiyamurega kumuhindura igitsina yakurega urumva uriya ni umukobwa mu byango byanditse ko ari umukobwa none se ko ari umukobwa nashakanye n'umugabo urashaka guhindura igitsina ahubwo nkawe yakurega akareka ba kerema nyarwanda n'igihe akabareka nyine yakabaye arega venkeri yari mpahindura igitsina cy'abandi none se ni umuhungu ni umukobwa uriya mukobwa umuhungu navuze se uwo ari we aha turi kuri EKS muri uru rubanza kerekera amashusho ya gifti vuga umukobwa wasezeranye nari yani ubwo ni umupfakazi yarasezeranye uriya ni umupfakazi niba yarapfakaye abumva kimwe n'abagabo bo kumwitaho so rero guys ku mbuga ni nta n'impamvu yo kujya umuntu agaruka mu bintu nk'ibi ngibi hari igihe biba bibaye ngombwa umuntu yakora ibintu nk'ibyo ariko atari ukuvuga ngo tumuhe hype tugire gute ahubwo ari ukugira ngo bimwe mu bintu kugira abantu bamenye ukuri kurumva niba bagiye bigiye bamenye oya nawe ariko anamenye n'ukuri ariko nawe nyine kuko ntabwo afite amakuru amenye ko abantu afite amakuru amenye ko ibyo akora hari abantu babibona byanze bikunze ntabwo adari zacu yazibeshye ntabwo bishoboka ahubwo ikibazo mfite mu Rwanda nyine azabaho gute azaba akora iki azajya akora amacyocyone kuri YouTube n'abantu cyangwa arasaba akazi bamurangira uturimo tw'amabokakore ngo abantu bamamaza bamamaza ngo baze bamamaze kuri hehe ibyo binyamakuru nyine byicaga isura ye kugira ngo abantu akiriyaringe ashaka gukiriyaringa izina rye kugira ngo atabura abantu bamwamamaza bakina ko yamamaza cyangwa se abona ama adivati n'iki byose none se mwamuhaye akazi bande urabona ko video arisaba cyane
Namuhaye akazi venke. Iyo video ni saba mubonye. Eh, umukobwa wanyu nyine. Twamamaza ariko abantu bacu. Ahubwo najya kurega zabo n'ibyamaso yatigeze. Ariko urumva yajya crema, urumva yajya kurega. Atone experience urumva yajya kurega. Najya kurega ibintu ibi. Nese afite ibintu byo ko yajyana mu bugenza cyangwa yavuze ko rwose Rwanda n'igihugu kigena kutabera ngo tabigo yari inkotanyi ibyo ntawe ni benshi babaye inkotanyi ariko muri serve n'asiyo biheraho ugira file case ugira ikirego ndi kukotinga cyangwa abantu bose babaye inkotanyi bazajya bajya kurega baba kuri kumwe zatuma ajya kurega ariko se wambabaye ndavuga ibintu byatuma arega nuko se yabaye inkotanyi none se bavuga se yabaye inkotanyi ngo nuko ngo atigeze ngo avuga ko ngo nda bamugire nayo ngo baragiye ngo muri iyo immigration amaze mu mwaka barugize gukora ngo barugize mu Rwanda ngo nawe ngo nuko rwose ngo ndi harya babita omochi omosex LGBT oya yavuze umuntu uzaye katuje gukotinga ibyo umuntu yivugiye wasaga bitanahuye cyaraho bitandukanye asanga binatandukanye uri ko ni bari homophobia ni bari homosex we sinzi nyine ibintu bavuze yego ati dore mu Rwanda ntago ngo babirwanya eh ati rero gatugiye muri Uganda processes zimara umwaka ari muri migration ari mu bihe bidasanzwe ya covid basuzumaga ibyo byaha byose bidasanzwe bya covid suzuki ingendo tsarizeme muri covid muri covid ingendo ntago zabaga zemewe none se maze umwaka muri cyaje cya covid cyangwa nijo gusa siho asanga yarajye cyaje ntago indege zagendaga abantu babaga bari mu kazi arababaga mu bibuga by'indege mu mahoteli cyangwa arwaye covid rwaje asanga arwaye covid bigatuma mushira mu kazi n'amatangazo twiyamamaza ari ibindi numvise ngo ese imitungo y'inyango niyo kese twayigarutse already ubwe niwe yadekaraye ko green card yiwe itamwemera kugira ikintu yakorera muri Amerika cyase no kuhaba kandi cyahabaza nta n'ikintu ajya kuhabaza yavuzemo ko imodoka ingo yaguze cyase y'ibihumbi 60 sinuko ari za franga ari imodoka ingo yaguze ariko ngo barayifata bose bayitwa nyine niyo avuga ngo yabanje kudipozinga ngo ibihumbi 20 by'idolari byo kuyana byo kudidwana n'abagize oya napana kwizana ese crema cyase yari yaguriye ushuti bwa Shadia na n'uriya mukobwa bwari bushingiye kuki bwari umeze bwari bushingiye urebye basangiraga amafoto cyane amafaranga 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 eh bajama nyine bakurega izina abastar hano bararya izina riracuru rirari Shadia se postinga uriya mukobwa mugenzi we eh yaramo postingaga kabisa kuri social media batwitse eh baba hamwose akamwishyura cyane ariko nyuma bamaze gushwana naho uzabakiriho wese bari bafitanye ubushuti we bari bafitanye ubushuti so eh ufite n'uzi ko no bari banafitanye ya family yajya kumwakira yajya kumwakira ku kigo cy'indege se yabaga ari mu bayoboye yaje gupfa gutese nyuma yo mashusho yaje gupfa nyine ko amashusho y'inshuti yagiye hanze ngo aribo babisakaje ese kuki inshuti zitarinze uwo mubano nicyo gihango inshuti zigomba kurinda igihango inshuti ziba abantu mu bihe byose inshuti muragendera mu bino mu byiza n'umugabo ari mu byiza kuri ibyo azagira ati nashyire baro hasi ntuze aze guhinga cyangwa akora utundi tuntu bamuvugaho twaramuvuze bihagije ajye kuri YouTube akore content najye kuri YouTube amugana ko akore content akore zarayivuye muri uko zara ino nawe ngo yaje mu Rwanda ngo ajye ashyizeho nimero ngo abantu bari kumwohereza ndavuga n'abanyarwanda bamwohereza iki navuze na mobile money ari muri hotel inyenyeri eshanu hari abantu batarakandagirayo atahubwo nimutanyereza ndabacishamo ijisho none se wavuze ko wavuze ko ibihumbi 200 muri ranch ngo muri Marriott ubari baracyajyayo muri Marriott none se kuri abari muri Serena yaje muri 5 star ngo ubuzima yabaga amagomba kububamo sawa ntare iyo nimero none se iyo nimero wari gusaba kuriraga champagne n'ubutereza sawa ntare n'abantu benshi yatunze muri covid bahehe bahehe saba hano hanyuma se imibereho yawe yarazamutse ko yabatunze muri covid n'uza ngafite ngafite liste y'abantu ngo shive za mobile money yoherereza abo yatunze se ubu barazamutse cyangwa basuye hasi nyine bagomba kumwishyura sawa ntare ubwo hotel arimo barayizi bari bakandagirayo muri
Uranchi ni makumi ya nabitani. Mudashaka kugabanya. Ni nyanyeresha numva nta namakuru abaze. Nyine we. Aya nuka coating amafuta. Tuza gukoating ibintu bitabaho wowe. None se niba ari na mu Rwanda ntawo tenyenyereza ibibaho. Yanyimanesha. None se wabumumari iki wowe ko ufite amakuru. Ugomba kujijura abantu bose. Nese umenye bwawe ugomba kugira umupaka. Uwigize none se niba areba mibi mureba byazajyana mu rukiko. Aya abantu baragenda bakajijwa Kerima bakaba gusa iciza nuko tubahaye ukuri ku ibyo bintu byose wenda nawe nagarukuri aka ni kamwe mutuntu nibyinshi yajyaga arenzaho ariko nibiba ngombwa umuntu yavuzana n'ibindi se muhungu natuze kirazira kikanaziririzwa nta n'umunyamakuru mubyumve neza umunyamakuru w'umwuga nta munyamakuru w'umwuga ushobora kujya gukora inkuru nk'iri yiremereye adafite suruse cyangwa se adafite impande byo dore gihe kino ndeba kuri ura mukobwa yakwegera societe y'abagenzi be hano hari societe yoborwa na Kayitare sindi nimbo yise Kayitare wa Itare Kayitare wa Itare ntuzi ko afite umuryango witwa Amahoro uri mu bintu ntabwo mubizi dembe Kayitare wa Itare afite umuryango waba LGBTQ ufite na Joy ufite etage ukoreramo inyamirambo ntabwo muyizi munsi ya stade n'imipira bafite organization ikaze cyane yitwa ngo nimba ari Amahoro bintu nk'ibyo oya courage yabegera bamufasha kukurumva bakeneye abagore babagore numva numugore hari gihe usangamo abapfakazi babagabo umugabo witwa umupfakazi cyangwa umupfakare uri umupfakare urumva abonye umupfakare nawe umupfakazi afite inzina habahita byahunde bahuze ubwo urumva ko tumurangiye ahantu ashobora ko yavana amakuru yo kukomeza kwa menyera ishyamba ikindi gishoboka yajya za Nigeria Nigeria igezweho cyane ku bakobwa ashaka Kigali Kampala nayo igezweho ku bakobwa kuba batemera kuvuga ko badahari ariko urumva abagiye mu mubiri reka barahari nta kibazo gihari najye muri za Kenya ni Lagos yaje Lagos niho hari abakire benshi cyane wowe uhahirayo ni ubuhe mahirayo bari baruzi benshi cyane wabonaga ejo ndikwandika ati from Kampala baragashipi barakazanye akundi ntinagahahira hano hafi uri kubyumva nase ko nta munyenyere eshanu yajya mbigenze gute sinazi basha z'inyenyere zirindwi zanyu cyo nshoboye rero niturambashije yamaye hariya nawe ushobora kwiyaminiya ese ngende umukobwa muhoza uho yuri umugabo ntisara abagabo bamuhari yuzi ya umugabo wagenda ukamuhoza we niko kirazira ngo ko umugabo kurwo mupakaza atazi cyo atazi umugabo we umukobwa ufite nk'ibyo ufite urumva nabigenza gute umufasha yazizi iki umukobwa ufite nk'ibyo mfite urumva ko twahuza yego niba bijye kiri umukobwa ntabwo twahuza wabonye se afukora video ngo mfite amazi reka babwire mu streaming to be channel ya kibazo ari bugirire mu Rwanda nashyira mu Rwanda nta kibazo ratuza ushaka kubikora ngiye bari abantu rwose ni bamwe mu bantu tuganira benshi bavuga ngo bagira uruko rwose urukundo ni mu rusakaze mukora ibyo bikorwa byo gufasha mugire mute icyo nanga cyase ikintu nakunda ngiye ni mobilisation ubundi yabyo umuntu akabyijyamo bishaka bakagenda akakamena akagaruka cyase nakamena akabandi akagaruka anezerewe none se muri shop nta ibintu bivuamo ari bizima n'ibice cyane venke ibyibanza ntabwo ubonye uko byagenze ari amezi atatu zaba wumva nyuma yaho tuzavuga ngo barakwiye ngo batanze ikibanza ikibanza baragitanze ikibanza baragitanze rero amaze kwitwika ariko noneze niba na Kirima niba na baranabikoze mu buryo bwiza kujya mu banze munabamenyereka rwamamaza baramamaza bari kujya ku kibanza ariko bari ku conference icyumba cyuzuye abantu baboraho nabiye mesha ni muzi ya nabiye uko haza abanyamakuru yendi 10 nabihaye 0 ku 100 oya oya umuntu ategura bite na expectation ziwe ugwanagwe arize ari buze abantu ari buze abantu bace kuko aragiye kuvuga business kandi abizi ko ari business badafite inyungu batayikora nakubaza kubikora ariko abanyamakuru abyibuze njye aho nibari ni ijana
naravuze ni se yabaye ni ahubwo hari nabaturutse no ku binyamakuru byo mu ntara ntageze amaze kugera ari bacha b'imirimo ikibanza ikibanza rwose bashari yakimuhaye even no mu bugesera no mu bugesera nagize amahirwe yo kujyayo wajyanye nabo bajya kuri yego najyanye nayo rwose hari umu mama wishimye cyane bubakinze ufite agaciro ka miliyoni 5 ibyo ngiye tudukeneye ni bugesera urabona urenze kuri stade hari ahantu gera hari utaragira kuri Sofia hari cyapa nyahita mu imare iki sinimo ko kugahanda kare mu gakati buryo rwose ukamanuka ugatambika hirya so uwo mu mama rero yamubakiye inzu ifite agaciro ka miliyoni 5 nkutishoboye muri karere ka Bugesera ari nako karere Marshal Rio Estate bakunda gukoreramo ndetse bamuhana amafaranga yabwo yamuhaya amafaranga inote y'ibihumbi 100 aherezo uwo naho Marisari yamuhaye cyangwa kumwubakira nyuma yo kumwubakira yamubwiye yuko icyo bagiye gukora aho ngubu ari ibiryamirwa ikindi amwemera ko abana be azabafasha mu mashuri biranditse cyane afite abana babiri no umuntu yaguhaye inzu ya miliyoni 5 wabwiye ngo tsinyira aha umuntu yaguhaye inzu wundi ngo byose biguhereze n'ese Marishara akakanya atabarutse yaza bibaza he n'atabarutse mvuga ko yabate n'ose niwe wabushatse gutabarutse kayiya n'ese company ntizasigara company ntizasigara n'ese company ntizasigara n'uko yaje n'ose ni company yanditse Marishara agiye company yabikora n'ese company yabikora yabikora nkane nka boss wemeye impano n'inkunga rego mategeka impano irishye nitege mwitege ndakwereka igikacyo cyanyu ndarifite arangirana imana irishyuzwa irishyuzwa Marishara agize ikibazo akagenda yazabariza he ubunya kwiyumva Marishara yemeye ubufasha mu magambo n'ese ubwo yemeye ngo ntabwo twabonye ko bwabonetse habayo itangaza makuru ryasakuje inzu yari yemeye mukisa n'ese nje yemeye mukisa inzu samwe ngo niki ko yimuhaye nta kindi kintu kibayo yarayimuhaye nta kindi kintu cyabayemo icyakoze cyo icyabayemo nuko Marishari yamubwiye ati umuntu kugu na bibiri yavuga ati fasha uwifashe yavuga mu mama yavuganye n'akagari akagari kamuha ikibanza warubaka Marishari arubaka ni inzu yubakisha amatafari cyane rukaraka ni munyahubwo ni impunyu amabati ubwo koki ntidumuzasanga kumva ajya ngo rukaraka rurashaka kuyipinga irasanzwe irasanzwe ruhitafa rya rukarakara uzugapfa kuri wowe shaza ko ntahubwo ibintu byo kubaka wowe ntanubwo nabize rukarakara iri mu rwiri rwiza cyondo kubita cyondo kubita mintuze gutse kigashwana cyaringara gusina kurenganya aracyaringara aho aracyaringara sosiyete sosiyete ifite ikora mu bugo makungu munyu ni inzu ifite ibyumba bitatu na salo ikagira igikoni cyo hanze ni kazu ka hanze ikagira na toilette bagabano mu cyaro kuvuga ngo dushe na toilette rero biri hanze toilette nyine ni ukwiyeranja uri kubyumva ni hanze nyine ikagira na ga parcelle ubwo si ubwo koko mbwiza ukuri urashaka sinya ngo nzarihirira abana bawe abyandike amaze kumuhereza inzu ya miliyoni 5 ubwo we inzu ya miliyoni 5 nangize ngo akwandikire ukoze ha handi arangiriza uwo mama yanavuze story ye ngo yagize ibibazo byo kudahuza n'umugabo we aho ngo yarwanaga n'umugabo we biza kurangira abayobozi babatandukanyije kugira ngo batazicana so rero ntiyasubira iwabo kuko yari yashatse babimubujije biba ngombwa akajya kurara hirya no hino Marishari rero amaze kumubona aravuga ati nagufasha ati ukava muri ubu buzima nkakubakira inzu ikibazo cya yago mwakigezeho ikibazo cya yago ntabwo twakigezeho babaza uburyo babihanye kandi yago yasubiye ati ikibanza navugaga nakibonye hari amafaranga bitacishwa urumva cyangwa akayita gasopo ariko napfa ko yarayafashe ariko napfa ko abyemera ubundi yago ariyo tuzahita tumufata nkaho ari we wani biliyoni diri ntibyarangiye bibaye baringa urumva bya biliyoni aho ngaho none se biriya bitanu nayo ugahita yafite none se umuntu uvuga ngo ikibanza cyeje amiliyoni 20 ntavuga expansion wabyizira gute uko kuri kwabyo ntavuge ntabwo yavuze amafaranga y'ikibanza ntiyavuze aho kiri ngo kiri muri gasaba ahantu ngo cyeje amiliyoni 20 actually umuntu utanga ikibanza ntahagaze amafaranga kiguze niba atari ukuvuga ngo ni ibintu byo gutwika amafaranga hari igihe ushobora kuvuga ngo ikibanza kigura miliyoni 20 sibyo ariko akajya n'ibindi byiyongeraho
yavuze ngo kiri hejuru ya miliyoni bari bamaje expressions aravuga ati ntago ibyo nitwa eh ubwo numva se yumva se yabaye kibanze nago gisuzugutse bavuga amafaranga yacu ndese ntibacuze ibanze usudi uri niba hari umuntu yagosabereye mide kubyo ahita amenya umubare kukimabye kandi n'ubundi yaramuhaye akazi yaramumwitse nka Brand Ambassador n'ubundi byanze kunze umuntu abere mideni ndetse yabura hamwishyuriza ntabwo yabura hamwishyuza kandi yamugura kikamuhaye akazi yerekanye kontra y'amezi atatu umuntu ucuza ibanza utavuga agaciro k'ikibanza naho kiri ikibanza kirasebetse krema ikibanza kirasebetse ndetse ntibavuga naho kiri niba mushagiye kumutera umwakusa Nesa ukoreye business wabukoreye business utari proud yayo cyangwa kibanza ntaje hari crema ndeze kiri mu kirere se ishari rihe se yego kuvita bagwe mu mwanga mu muzira yigera mu muziki mwanga kureba ikibanza ntaje hari birana rafashe ngo cyona kiri mu kirere kirakibanza kiri mu ikibanza kiri mu kwezi ikibanza kiri mu kwezi n'ubuzima nwese mbuza aricyo n'abasigaranye warabuguze se wenda ntabwo ari ukugura ese yagwa kiriya kibanza yarakiguze yakiguze iki yagikoreye kugwa ku rubyiniro ese niko ikibanza kiriya kibanza ngo niwitwara neza tuzakira kiriya kibanza afashe ngo ntagihari kirahari hehese kandi nyirubwite niwe se ujya kurusha nyirubwite se umuntu wanditse kuri Twitter ngo aba bantu bambura aba diaspora yagiraga atavuga ngo ngende arivuguze amasembe bazi yagira isoni zo kuvuga ko kidahari none se ubwo none se ku kibanza cy'ubwo ni kikayafite atanze aho kiri kiri hehese neza kiri he ikibanza se kirasabetse none se wabita bagwa kwavuga niho hari porodi kurusha ikibanza cy'igasabo kiri hehe itabagwa niho hameze neza kwahavuga ahavuka ntabwo yavuze ahantu ukiri gasabo ni akarere ntese ikibanza kiri mu karere kose ariko iwabo arahagaze akanapositinga fata positinga icyo kibanza fataji positinga ntese si Brand Ambassador w'ikibanza none se ibibanza birasobetse ku buryo adashobora kuvuga ngo kiraha kiguze aya ngaya biriya bintu ntabihari mu nyuma y'amezi atatu muzaza hano nyuma y'amezi atatu tuzagarukana izindi nkuru azaba ashimangiye ko sosiyete itanga ibibanza inagurisha ibibanza n'abasigurisha ibibanza bidahari nyine biri hehe ibibanza bigira amafoto bikagira UPI UPI yarabibaje bambwira ati ikibanza ngo kiri ahantu ngo muri Gasabo venke se na barayibajije ngo venke mufashe kirema nyine babashije ngo kikoti nyine ikibanza bireba nyine ikibanza kotinga nyine umuntu yabajije ngo iki janvier niwe ubajije nyine yabajije ngo iki ngo mutwereke amafoto n'ikibanza amafoto n'ikibanza barabwira bati ibyo bireba nyine ikibanza aho gari UPI irimo none se ko atayivuze erega ikibanza ntabwo gisobetse ikibanza se kirasobetse ikibanza ugaragaza sayizi ukagaragaza aho kiri ukagaragaza UPI ukagaragaza amafaranga yacyo na site yacyo birashoboka cyane ko ikibanza gishobora kuba kiri ahantu bazakata umuhanda yago ntabwo yabimenya Javier niwe watinyutse akaza kumuduha amafoto y'ikibanza none ifoto y'ikibanza niba nayikora no none se amafoto singa y'ibibanza ngiye mba mfite ncuruza ntacyo kuki batabaye porodi ngo batwereke sayizi ngizi n'abantu biri ngaha kuki batabitweretse biriya bintu nta bihari ngo ngo iki ko batashobora kuba porodi ngo bavuge ibyo banza aho babicururiza ikibanza se kirasobetse hehe ngo mu karere ngo mu rwanda ngo no mu karere akarere se ni hehe akarere se ni none se icyayego kimwe si icyayego kimwe ntacyumba hahari ni ahahari nyine nyuma y'amezi ane bari muri rwasura bari kugaragaza ibintu byose ngo mbese abayitunze akajya kurira ikibanza hoshya ijana rimwe none se biriya igenze ni ikihe
Zanije na gacyo ry'imodoka nkubwira ikibanza nanjye. Imodoka iguzangaye. Zanije na gacyo. Nako no abantu batari bashaka. None se nagizwe. Nagizwe. Sosiyete icuruza ikibanza igomba kugaragaza aho kiri size amafaranga UPI na site. Ibyo bidahari nta kintu kirwo twa tuvugana. Practical sale. Nzigusomere. Oya we isomo. Ndavuga izaya. Kuri site abiri zidacuruzwa zishaka iyi. Kandi agiye kuba brand ambassador arasobanura ibintu n'abata batamusobanuriye. Neso byo birahari. Byo birahari. Ibyo byo birahari cyangwa kiragurishwa cyakibanza na hari kiragurishwa. Ibyo byo birahari cyangwa n'ukwandika bisanzwe. Nose baje kukigura kibura. Nawe azakigurisha. Ushobora processing amafaranga kwishyura. Kiri hitwa gute? Cyabyita ntinzozi. Oya, dorenge ibibanza urya bidesikiri vangi iba amafoto yabyo ushyiraho size 16 kuri 2025 location gahanga ntago uvuga ngo muri gasabo ni nini gasabo nase bamuhaye akarere kose bamuhaye akarere kose nta muntu wigeze amubaza ubundi venkeri ngo yuhanze yabashije buri kantu kose ibyo yabaje se byarabishubijwe utabajije UPI venke reka kubwire ntago yabimusubije nyine yarazibajije nibyo yabajije yabimusubije narazibajije nari bari kuyimuha nyine yarayibajije se yabajije ati utwe ikibazo kiri bese nyine UPI yarayibajije nose ubu wavuga ngo imodoka icyo handa y'umukara utafashe plaque imodoka itajya plaque zo kuvuga ngo imodoka y'umukara irango imodoka z'umukara krema hari cyane kitagira hantu kiba hano nese ahubwo bibanza biri muri Kigali hari ikibanza kitagira aho kiba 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 krema hari ikibanza kitagira aho kiba habaho ikibanza kiba muri espace mu kirere dore nanjye iki kibanza mfite iriya bintu nabifashe nk'ibintu bidahari reka tubitegereze iki kibanza atatu nyuma y'amezi atatu tuzazana izindi nkuru nyuma y'amezi atatu barakubwira ngo ni metero kare ikibanza barakubwira ngo ikibanza barakubwira ngo gifite 15 kuri 20 kigura miliyoni 11 kiri kuri kanaro rempia nuko bavuga isi ikibanza rero kuvuga ngo ikibanza kerema gasabo gasabo ikibanza gishobora kuba mu karere ikibanza cyaba mu karere ikibanza cyaba mu karere ahantu ngo muri gasabo ngo kiri ngo kwirobero kanaro mpe ahantu ugasanga hagenewe jaride ejo ni umugabo ari umufamili gasabo oya tubanza tujye ku kibanza cya yago tubanza tujye ku bya yago asanga aho hantu hagenewe jaride ntabwo sasa kubireba none se yaguhabwe n'iki ko ibyo ntubirebe none se ko wagiye ugesera kureba inzu uko utagiye ku kibanza cya yago ubwo watumara iki mese ubwo watumara iki tumara iki se tama UPI zacu none se kuki utabanze ngo ubaze ngo tujye kureba ikibanza ukajya ku muturage wiriya abanyarwanda badakeneye birani ibintu bya bahatangiye mu ruhame bwite siko batabitangiye ni box none se amasezerano yabo urayazi none se wendi mbona ndakubaza wagiye mu cyaro usize Kigali usize amakuru mu cyaro ntayahari n'ubwa mbere wabonye umuntu usize ibintu bidahari urugero venkire yagiye gusinya kontara y'akazi ari ibindi bintu biri muri iyo kontara atari akazi rero si ibyo bindi biratureba ndagira ngo nkumvise ko mu Rwanda biroshye ko umusitari asinya ibintu bidahari abantu bifotoreza kuri kontara za baringa zidahari n'ubwa mbere ubonye umuntu asinya wani biliyoni diri idahari n'ubwa mbere ubonye supamaraje asinya miliyoni 200 zidahari n'ubwa mbere ubonye ngo ngo iki n'ubwa mbere ubonye abantu bakora sheke y'impimbano ya miliyoni 20 eshatu batanze ibyo birasanzwe hose twirwa muri shopi zo mu Rwanda nagwa urugero rwa wani biliyoni diri rwari biliyoni barayisinye bandeze melodi na kampani nyuma birabura niba kampani ariko nivuze ko ayisinye yahombye iki se kandi byari hari oya nta yari hari none se ziriya maproje ubundi baberetse musinya nta n'umwe wayirebye ibirimo ubwo ni iki ko ari ikibanza yasinye kuko ntabyo yabona none ko wagiye i Bugesera kuki utahere ku kibanza ngo ubanze umenye aho kiri yego niba barasinye koko muri kontara babizi neza ko nta biliyoni irimo melodi ari kurega iki arimo ararega ko bamubeshye ntabwo yayisomye nasa n'ubwa mbere wanjye umuntu usibye unatasomye sibyo ndimo ndakubwira inde melodi ntabwo ari umuntu wiga dosiye ntabwo yiga dosiye neza yiga dosiye ni umuhanga asomye mu madosiye ntabwo yari ahari none se ubu yakaba ari mu manza yakaba ari mu manza none ko bari mu manza na biriya bintu by'amezi atatu biriya bintu kerema nkubwire kerema nawe iyo ubuzi ko kiriya kibanza cyatanzwe ariko
kubuzaho kiri ikibanzuzaho kiri ngo bimarire iki bize bintu ntago bimeze kandi njya kubwiwe niki ko cyatanzwe kuko nyiracyo yabinyibwiriye inde ibyago none se n'ubwambere bw'ibintu nyuma akabwa ngo ntago ari byo ari nyirabyo eh ikibazo okay atoko giye nago mifata nk'amakuru oya oya gusa atakwereka ibyangombwa none se iki kikubwira kugambira ibintu yari yakimwe Nuko sosiyete ubwo yavuze ko bateze kuzakima bamurika uwo mukene mwagiye kureba w'ubugesera uwo mukene w'ubugesera mwagiye kureba ahubwo uwo mukene inyi yari itegereje yuko hashya kwamamaza yashaka kwamamaza yari izi neza ko yago azarambirwa agasohoka mu nzu akajya kurira kuri Twitter Yarira Yarira azara guseka gira yawe nyamara batana kimweretse